Johnson Murindabigwi uzwi nka Bigwi ni umusore wiyemeje gufasha benshi guhindura inzu zizaba impamo maze yiyemeza guhindura uburyo abantu bubaka inzu ntibe kugerekeranya amatafari ahubwo ikaba umushinga wizwe neza ujyanye n'ibyo umuntu akunda aho kuba ibyo umuntu abona ku bandi uyu mugabo uyobora FDG Africa imaze kugira uruhare mu guhindura isura y'inzu nyinshi muri Kigali yavuze uburyo inzu yabonye ku musozi w'iwabo ariyo yahinduye intekerezo ze mu myubakire tashye mu Rwanda nje mu bukwe bwa mushiki wanjye ndaza kwa kundi umuntu yicaye ku ibaraza ndeba ku musozi hirya nkabona amazu yose arasa nkabona afite ibisenge byose bizamuye nkabona amakureri ni nkaho ndakomere kimwe hejuru y'amadirishya yayo za ruvaze hariho ruvaze nkibaza ubundi ruvaze akunda kuzishyira ahantu hari za moteri narabibonye rero mpita ntajya kubona ko hari inshuro nyinshi ntago abantu bari gutekereza ntago bafata umwanya nyine wo gutekereza ku kintu bagiye kubaka ngo mbere na mbere bumve isura kigiye kugira n'ukuntu bazakibamo ndetse bumve n'amafaranga kizabatwara yakoze inyigo y'umushinga w'inzu yakoze uritwaye miliyoni 25 gusa z'amafaranga y'u Rwanda ku muntu ufite ikibanza n'inzu ijyanye n'icyerekezo isa neza imbere n'inyuma kandi ifite byose nkenerwa muri iki gihe gwe niga biochemie maze kurangiza njya mu gihugu cya Kenya kwiga ndagenda ngezeyo nagiye ndimo gutekereza kwiga ibintu bijyanye n'ubuvuzi kuko narize biochemie ariko naje kubijyamo ngenda nkora njya mu bijyanye no kuvura amenyo ariko ntabwo sinabikunze mara igihe nkumva rwose ntajya na kitna umuntu yafungura umunwa nkumva ntago ari ibintu nkunze nkumva nago nkumva simbyishimye rero naje kugira amahirwe nkura n'umusore ngiwe anyereka mbona makete mbona modeli nkingi nyigenda uruhande numva mbona ni ibintu bishimishije cyane guhera icyo gihe muri njyewe hazamo inyota najya gushaka kubyiga nabanye nabo kugeza igihe nanjye nahise joininga ishuri ryitwa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology noneho ndagenda ndiga nanyije wa umuntu nabonyeho ya makete twarakomeje tuba inshuti dukomeje kuba inshuti actually yaje no kuba yari nasanze yari mwarimu waho hantu noneho turangije afungura famu we n'abandi bantu b'inshuti nanjye bakiramo ntangira kureba ukuntu ba practicing ntangira kureba ukuntu bigatuma noneho ngenda nkunda no kudesigninga ariko bakanangira icyizere cyane ku buryo banshyiraga imbere cyane cyane bakanshyira mu bintu bikomeye ku buryo byafashije cyane ngiye guhita nkura vuba cyane mu kudesigninga no gutekereza byaje kugera igihe nza kuza inaha icyo gihe nari nje natashye mu Rwanda nje mu bukwe bwa mushiki wanjye ndaza kwa kundi umuntu yicaye ku ibaraza ndeba ku musozi hirya nkabona amazu yose arasa nkabona afite ibisenge byose bizamuye nkabona amakureri ni nkaho ndakomere kimwe hejuru y'amadirishya yayo za ruvaze hariho ruvaze nkibaza ubundi ruvaze akunda kuzishyira ahantu hari za moteri narabibonye rero mpita ntajya kubona ko hari inshuro nyinshi ntago abantu bari gutekereza ntago bafata umwanya nyine wo gutekereza ku kintu bagiye kubaka ngo mbere na mbere bumve isura kigiye kugira n'ukuntu bazakibamo ndetse bumve n'amafaranga kizabatwara niyo mpamvu uzasanga abantu benshi umuntu ashiduka iyi nzu wenda yari ateguye ngo izamutwara miliyoni 30 wamubaza agatabata yakwibuka neza kuko hari bimwe yaranakoze ntabyibuka ko yanabiguze cyangwa kuko yabiguze abonye amafaranga wenda agahita aca nk'ahantu akatavuga ngo wenda mumpereze wenda nk'amabati abiri atanu ugasanga ntabwo yibuka mu by'ukuri neza amafaranga yashyize ku mushinga ibyo bintu byose rero byatumye mpita ntangira kubona yuko hano hakenewe uburyo bwihuse bwo kudesigninga no gutegura haba ahantu ho kuba kuko ubundi ubuzima bw'umuntu buhera n'ahantu aba bitangire cyane muri Kenya ngenda nikora utuntu twanjye ku ruhande bitewe n'uko nabonaga nabo hari ibintu bimwe batajya bingenda batacinga kandi ari byo cyane bifitiye n'akamaro abakiriya ari nk'ukuntu ukaba wafasha abantu kubigisha ukuntu mu nzu baharanja
ukuntu salo bayitegura bayaranja ntago ni kuvuga ngo wende ukuntu barambika udutambara ku ntebe ndavuga ukuntu imbese ibintu mu nzu biba biriyaranje ahantu ho kunyurwa ho kugenda ku mpande y'intebe hahari atari kuza umuntu agenda acamo mu hagati muri salo aca simbuka neza cyangwa ugasanga ahise akubita n'igitebe kimwe na gutya muri salo inzise yuzura wakwinjira mu kabodiya intebe kimwe nga n'umusozi salo ari ntoya ibyo njye nabitangiye muri 2013 ni naho nakuye izina rya futuristic. Futuristic urumva ko bivuga kureba imbere, kureba kureba kure. Nagarutse mu Rwanda muri 2014 mu kwa 12 nahise ntangira ako kanya gukora njya kwandikisha kampani muri RDB. Ni ibintu byoroshye mbahita bampa uruhushya rwo gukora ntangira kujya njya ku mashansi abantu bari kubaka nkabwira se ntabwo mwareka nkaba shushanyiriza ukuntu mo imbere mu nzu hazaba hameze bitewe n'ukuntu murimo murubaka mureke mbahe inama abantu batangiye kujya bagenda bemera nkagenda ibyo byose nabikoraga abantu ku buntu nafashe initiative nkumva nafashe initiative nkora abantu ku buntu nkajya ngiye nagasanga barimo barubaka nkahicara nkafata mfite sketching pad agatabo ko gushushanyirizamo nkabereka bino mwabyaranje nk'uku nguku cyangwa nkababwira nabo bakanyemera bakamfasha bakamfasha gupima ibintu bari kubaka espace bari bamaze kubaka bakayimpimira nkagenda mu rugo nkicara mu nzu nkicara ku ntebe nkajya kuri computer nka sketchinga bya bintu byose nkaba propose ukuntu hazaba hameze nkabizana mu gitondo nkaza niruka mu gitondo nkaza nkereka nyir'inzu nkamwereka dore ibintu mwabigenza uku bamwe batangiye kugenda bumva izo ide yamara kuzumva kambaza ati si ibintu wabikora wenda ugahise ambwira igikoni ubwo nta bantu nzi bakora igikoni nkahita ntangira gushaka abantu we ariko amahirwe kubera ko nari naratangiye kugenda mpostinga kuri Twitter kuri Facebook naho nanjye nagendaga mbona abantu bakora bya bindi naho bapostinga ibikoni bapostinga utuntu nk'utwo ngutwo nkahita mbona nka kontakitizi nkahita mushaka nkagenda tukaganira nkumva niba nawe afite ibitekerezo nawe ibintu turimo turashaka ibintu ndimo ndatekereza nawe nibyo arimo aratekereza mbese nkareba niba nawe afite bya bitekerezo bireba kure atari kugira ngo gusa akorera amafaranga ahite agenda muri 2015 nahise mpura n'abagabo babiri abagabo babiri bari bafite project ahantu bita ku Kacyiru ni yo project ya mbere nakoze tukanahereza executing ya noneho inzu yose ni Kacyiru project. Kacyiru project ni inzu twasanze ni inzu y'umugabo w'umubirigi twasanze bari bafite igishushanyo noneho bafite igishushanyo barakinyereka batangira kumbaza amayide ubwo babaga babiri nibo bari banjyanye nibo bari bafite babonye contract nanjye barazana kubera ko babonaga skills zishobora gutuma iriya project iba project nziza turagenda turayireba bazana bya bindi byari byakozwe iriya project indi yari yakozwe n'abo bantu bo mu Bubiligi turayireba ariko dutangira gutekereza se nta kuntu bino twabigiyeho twakongera uwo mushinga twarawukoze rero maze gukora design nyirayo aravuga ati wapi icya mbere ntiyabyemera ko ari product yakozwe n'umuntu uri lokali icya kabiri ntiyakumva yuko byakoshoboka kubakwa so aho ngaho niho twese tuvuga tuti rero twese babagaho bari bafite biro yabo yari yanjye koko baraba engineer nabo bakaza muri biro yanjye nkora design turicara turavuga tuti hakurya ngo tujye dusirikira uvuye kuri biro yanjye uje gutwara note de calcul na structure nanjye ndaje mbazaniye design mureke twicara ahantu hamwe mureke dukora ikintu kimwe nuko twese dukuretinga MDG tumaze kuretinga duhita tujya igikondo dutangira kubona abana abanyeshuri bavuye muri UR
batangiye kujya baza baka internship abavuye muri architecture no muri civil engineering batangiye kutwaka internship aho ngani ho twagiye dutangiye kugenda ducraininga kugira ngo badufashe ku bintu bimwe na bimwe haba ama detaye haba mbese naho ngaho ibintu byose byagiye bihera dutangira dufite bane tugenda tubigisha abagenda babimenya ubu ngubu abo ngabo nibo bari kuyobora n'abandi abahaje n'abandi ku buryo tumaze kugera kuri wa munsi 35 ku buryo usanga ni ikintu cyiza gusanga urubyiruko rufite n'ubumenyi hari inzu twakoreye ababikira ku Kacyiru ni inzu ikoresheje amatafari imbere ya ruriba iriho utuntu tw'utwenge twashyizeho utwenge ariko imbere muri utwo twenge mu bariko ku buryo ni ukuvuga kubera ko ari ababikira abikira bashobora kugumya bakiciramo aho imbere umuntu uca ku muhanda ntiyabimenya kubera ko twakoze icyo gikuta kimeze nka envelope ihishe bariko z'ababikira ku muhanda ndakubwiza ukuri abantu benshi bashobora kuba bahaca ariko ntabwo bashobora kuba bapfa kubimenya keretse kubona umusaraba uhari kubera ko ari kuri kuva y'ababikira ariko ntabwo bapfa kubimenya yuko harimo ababikira kuko kugira ngo uzabone nyine ababikira baba barimo imbere ariko abenshi baba barimo barasomera muri rwa rukuta aho imbere muri ya bariko ugasanga barimo barisomera bimwe ibitabo byabo waca ku muhanda ntiwababona iyo ni inzu iri ku Kacyiru iri hepfo kuri Minagri hari n'aka kazu ko muri rompwe k'igitonyanga kari ku Telecom kandi nako nitwe twagakoze hari n'izindi nzu zigiye ziri hirya no hino haba muri Kigali haba hanze ya Kigali nk'uko nabivuze muri Kenya Steel turacyakorana ku buryo ibikorwa byacu bigerayo naho hari ama projet dufiteyo hari ejo bundi twatanye no muri Congo Brazzaville naho dufiteyo ama projet kuko ibintu dukora inaha isi abantu bose barabibona kandi iyo abantu babikunze isi yabaye nk'umudugudu arababwira nanjye muzaze inaha mubinkorera ahangaha urebye rero ni ibyo ngibyo gusa hari n'izindi nzu z'amapartomani Kigali zigiye zizwi hari iri mu Kiyovu ku buryo Kiyovu apartment hari n'izindi nazo turimo turagenda dutegura vuba muzajya mugenda mubona noneho inini cyane kurutaho ni ukugenda tubyubaka buhoro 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 twatekereje inzu ishobora kuba yatwara 25 million iyo nzu tuyitekereza mu buryo mbere na mbere iyo utekereje ayo mafaranga uhita ubanza kumva yuko hazazamo amakaro hazazamo purafo ibintu nk'ibyo kandi ibyo byose bijyana na metero kare ni ukuvuga ko tugomba kosa nk'abagabanya inzu nk'ibe nini cyane tumaze kugabanya ntibe nini turatangira gutekereza n'izindi materiyeri umuntu yakoresha hari ugukompakta ubutaka nk'ubwa butaka abantu bakura mu kibanza kwa kundi barimo bakora amatranshe trenches zo gushyiramo fondasiyo gusiza ikibanza ahantu mubona mugiye gutereka inzu bwa butaka burimo n'ahantu hirya no hino baba barimo barashaka ahantu bajya kumena ubutaka kandi bamwe ugasanga n'ubutaka bwiza ku buryo muhitamo gukompakta mwangiza mugakoresha icyo bita interlocking blocks izo interlocking blocks ntabwo zitwara sima nyinshi noneho iyo wamaze nanone wamara gutekereza kuri elevation y'inzu na nizo blocks tugatangira gutekereza ese ni iki kuko ibindi bintu bijya bihendesha abantu kiriya gisenge kizamutse hejuru kirahendesha kuko ziriya nimbaho mwa muzamura hejuru kandi nanone mushyiraho amabati mukayakata kugira ngo mukereye ziriya nguni murabanza mukayakata ni ukuvuga ko mugira ibice byinshi by'amabati yapfuye ubusa ariko se mushyizemo igisenge ntikigaragara mugata mugiha panti imwe gusa mwamara kugiha panti imwe nta n'umuntu uzakibona icyo gisenge mukishyiraho amabati ahendutse banageza hasi tugatekereza tukareba hari uburyo bwinshi twagiye dutekereza ubw'amakaro amakaro nayo akagenda asa nk'aho ahenzemo ariko hari uburyo bwinshi bwo gukoresha sima hari ibyo bita concrete polishing mukaba mwakora isima ariko bagenda bayikatamo utuntu tw'udukadire dufite metero kugira ngo itaba nini cyane ubundi ikajya igenda isatagurika noneho
mugakora utuntu nk'utwo ubundi bakayiporishinga neza ni ibintu byiza pe kandi hari ibintu byinshi cyane ba applyinga ku isima hejuru iyo mumaze kwishyiramo wabonye no muri biro yacu hari hirya hari abo wabonye hari ibyo bita epoxy imenetse imenye hejuru y'intuza hejuru ya sima ntabwo wamenya ko ari sima irimo noneho urabona hari ni muri ofisi haba hari ibyo bita tear and wear nyinshi cyane tear and wear kuko akunda umuntu abagenda kuko akunda gutya babita uzare bahana abantu bakunda guhurira cyane n'amakaro agira ukabona ameze nk'ayo yacukutse kwera abantu noneho bazireho muri residential mu nzu yo kubamo ntago babiri mu byinshi kuvuga hari uburyo bwinshi bwo kuba umuntu yagira bwo kuba umuntu ahantu heza flow nziza amadirishya tugakoresha ibyuma dukoresha aluminium tugakoresha ibyuma mo imbere tugakoresha inzugi zisanzwe z'imbaho za triplex gutyo project kahoko urebye ni inzu isanzwe si inzu nini cyane ni inzu y'ibyumba bitatu ifite salo sala manje n'igikoni bisa nk'ibifunguye ku buryo uri muri salo ubona muri sala manje ukabona no mu gikoni ibyo mbere na mbere tugahita dukuramo inkuta zaho hagati bigatuma tugahita tugabanya nanone nyine igiciro cy'izo nkuta umuntu aba yagiye gushyiramo hagati tukirinda amakoridoro ikagira ibyumba bitatu noneho muri ibyo byumba bitatu ikagira n'ibaraza imbere ya salo inyuma hakaba utuzu tw'abakozi noneho ahandi hasigaye tukahashyira parikingi na jaride iyo nzu twayikoze muri metero kare 300 muri bya bibanza bya 20x15 ni ukuri iyo plani n'umuntu uzayibona akayikunda ashatse yayikoresha rwose gusa apfa kuzubaha izo materials apfa kuzumva yuko ntago ari kuzagenda ngo agure amakaro hariya ngo agende agure za blocks mazihenze yumve yuko bizaza ngo bivemo ni ugukoresha interlocking blocks tugakoresha sima iri polished bizavamo